Yesu ashimwe bakunzi nshuti z'umusaraba, bantu mukunda Imana kandi muyiringira, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, Uwiteka ahaze ukwifuza kwanyu kuri mwe aho muherereye hose, mukomeze kugubwa neza cyane, Imana irabakunda cyane, natwe turabakunda. Nshuti z'umusaraba rero munyemerere dutaramane muri iki gitaramo cyacu kugira ngo Imana yacu ihabwe icyubahiro kuko iragikwiriye buri munsi, kuko iba yaturinze ikaturinda ibyago ndetse n'amakuba, atari uko turi beza, ahubwo ari ukugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro. Ubwo rero Imana ibashyigikire, munyemerere dutaramane muri iki gitaramo, ariko tubanze twiragize Imana kugira ngo yurukire kubana natwe. Petero yabivuze neza cyane aravuga ngo niba mwarasogongeye mukamenya neza yuko Yesu agira neza nimumwegere, niwe buye rizima ryanzwe n'abantu ariko ku Mana ryaratoranyijwe riba iry'igiciro cyinshi. Imana ibashyigikire cyane. Mana turagushimye kandi turakubashye, Nyagasani niwururuke utaramane natwe, utugirire neza, uturinde Satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu, ahubwo ushyigikire buri umwe wese kugira ngo afashwe n'iby'umwuka wera, afashwe n'ijambo ryawe, kandi afashwe n'ibihimbano by'umwuka, ku bwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Imana ibahe umugisha rero kandi ibashyigikire cyane kuri mwe mwese, nkwibutsa gukora subscribe niba utarabikora, kugira ngo ube uteye inkunga ibiganiro byose bya Good TV Rwanda. Turabakunda cyane, everywhere you are, we love you so much and we wish you all the best. Thank you. Tugiye gutaramana rero mu ndirimbo ya 28 mu gakiza, indirimbo ya 28 mu gitabo cy'agakiza, buri wese agerageze ahimbaze Imana kuko muri iyi minsi yacu, muri iyi minsi ya none, Imana irashaka yuko tuyiramya tukayihimbaza, nicyo yakurindiye nanjye nicyo yandindiye, kwari ukugira ngo tujye duhimbaza Imana. Indirimbo ya 28 mu gitabo cy'agakiza, mukomeze kugubwa neza cyane, turabakunda. Twarabatuwe rwose rwose n'Umwami wacu Yesu, twigisha ijambo rye rizima mu mbaraga z'umwuka, cyo dukomeze tujye mbere, dutsinde ibigerageza, turwane intambara twizeye, twihanganire byose, cyo dukomeze tujye mbere, dutsinde ibigerageza, turwane intambara twizeye, twihanganire byose. Turabasirikare benshi twogejwe mu maraso, Umwami wacu Yesu Kristo ni nawe muyobozi, kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu, dukomeze dushyire mbere, twihanganire byose, kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu, dukomeze dushyire mbere, dushimire Ihoraho. Kwa Yesu dufite ubutwari, dufite ubushobozi, iyo twizeye amagambo ye uko yayatubwiye, ku musaraba. Aturuka. Iriba rimara inyota, twanywereye amazi meza, amazi y'ubugingo. Ku musaraba haturuka iriba rimara inyota, twanywereye amazi meza, amazi y'ubugingo. Ijuru n'igihugu cyacu cyuzuyemo amahoro, mu gihe tuzakigeramo tuzahimbaza Yesu. Umukiza azahanagura amarira yacu yose, tuzanezererwe igihugu yadusezeranyije. Umukiza azahanagura amarira yacu yose, tuzanezererwe igihugu yadusezeranyije.